nitwa Mukamugema Solange nkaba nkiruka muri cooperative imbere heze hari impamvu y'inka Jackie nyihanaguje akakana so kuvuga ko nabuze inkuyu ahubwo ni ibyishimo nagize mu byukuri ndashimira abatera nkunga bacu ariko uruhare rwa mbere ndabanza gushima Mas watuzaniye inka nziza Jackie iyi nka nziza nayirebye sanga ni inka ifite umusaruro iyi nka nziza ifite icebe ryiza iyi nka nziza ifite uruhanga rwiza ni inka y'inzungu igiye gukamirwa abana bacu ni inka igiye kuduha umusaruro ikaduha ifumbire ikaduha amase tugahinga tukeza n'ukuri iyi nka ni inka igiye kudukurira abana mu mutuku iyi nka ni inka igiye kutujyana imbere heza abana bacu bazanywa amata natwe tuzanywa amata tuzafumbira imyaka yacu turye tunywe tweze n'ukuri nabashimye ku rundi ruhande ndashima abaterankunga bose bafatanyije n'umuterankunga na Juste wadushakiye abaterankunga turamushimye nawe cooperative imbere heza ndifuza ko babanza kumuha amashyi ndabasabira kugira nsaba ni imana kugira ngo mu ruhare mwagize mwebwe mwaje mu mwanya wa Juste n'ukuri bwa nyuma nsoza mvuga ngo imana ibahe umugisha mu rugendo mugiye gukora musubira mu rugo mugenda amahoro imana ibaherekeze ibajye imbere n'ukuri murakoze murakarama